Tangaza itangazo. Turajya tubabwira abaturage mutuye muri uyu mudugudu wa Zamburi yuko uyu munsi hari buze kuba inama iteraniye munsi y'igiti kipera hahandi hepfo yo kwa Kabera, dore yuko umuyobozi mukuru araba yahigereye. Muze mutange ibibazo byanyu, umuyobozi araza kubisubiza. Turashize noneho. Yabaye nga data. Aha, turashize noneho. Icya hagaha nta kuntu waba ubutunda natubwira ukuntu bimeze. Aha, turashize noneho. Reka ntabwo ari njye ndi bukoreshe inama. Inama irakoreshwa na mudugudu. Ahubwo banje ndarambiwe n'igenda ntibavuga. Nzajya muranza ntegereza mu nama, barabuze ibyo gukora. Mfite siteresi z'uko umuyobozi yateze kuza. Wambwiye mpamagara abaturage nkaba mbona waje kwiryohereza. Iryo jambo waje kubabwira. Ubundi urinda kuvuga Zamburi hatuye ubundi abaturage banga. Bandaya. Ariko wabwira ijambo n'aba ngaba bari ahangaha. Abacamani. Nta kibazo, mureke dutangire. Ndumiwe ni ko wambwiye. Siwumva se hubu. Bihigwa ubundi. Ubundi uyu niwe muyobozi. Kugirwa neza abaturage bo muri Zamburi. Intego y'inama y'uyu munsi rero cyangwa icyateranyije hano muri Zamburi. Ni ibibazo nagiye numva kenshi cyane birimo ngo abanyara ku nzu z'abandi, ibyaha, ubujura. Ibibazo birimo byose uyu munsi bigomba gukemuka. Cyabakanga aracyari muri uyu mudugudu. Naramutashye yaragiye kuba induba. Yavuye induba gute? Za modoka nimba zaramujyanye zikamugarura, zazi nizijyana ibishingwe. Ni gute yagarutse hano? Ubanza yaragarutse rero. Bikemuka rwose, murabizi. Buri mwaka twiha ikintu bita intego. Ndumiwe ni ko wambuze. Gahunda ya gira inka ihari, yabagezeho mwese. Twese yatugezeho, ariko ibibazo ni ibibazo. Toka. Muronko amata neza? Ariko se muyobozi, uretse kwijijisha. Ndabona imvura yanjye imeze nk'aho inywa amata. Yanka wangurishije. Ariko se, wagerewe kuzana ivogo nyuma. Ushaka kugumura abandi. Ubu ni iki cyaduteranyirije hano abantu b'abagabo bataye ingo zabo? Ugize ngo baza hano urabona iki? Navuze ngo ibibazo byose biri hano birakemuka. Ariko rero muyobozi, njye mfite ikibazo.
nanjye ikibazo cyanjye kinyemurira gute wangurishije inkita byawe nakugurishije nje ndiduka ntago ari wowe bayihaye ukayimpa waretse koko ndumiwe niko wanguze ibyo ni ibiki muri muhanda ushaka ntago byumvikana tuvuge icyaduteranye hano ese nanjye ibi ntago byumvikana akose shaka ubwo amagambo yose uvuze ayo magambo yawe niyo duteranyije hano ambwaho naje hano kugira ngo dukemure ibibazo biri muri Zamburi rero abafite ibibazo byose mugende mumubwira urumva turahera ku murongo okay turahera ku murongo ese mko wowe ku ruhande ikibazo cyawe ni ikihe ikibazo gihari ni uyu mukobwa mu mudugudu wacu abagabo yarabamaze turashize none ngiye kureba umusore usanga uyu mukobwa yabafasha uyu mukobwa rwose atubereye ikibazo mu mudugudu wacu ndaya mbaya none se muko nawe nuko bimeze si uko se nyine yarabamaze n'imiti ntibayifata ubone ndaya warumwe ntabwo cyane mbonye hano tubutunda rero mudugudu w'umukore ntabwo wajya kureba uyu mukobwa usizuriya ntabwo wajya kureba uyu nguyu usizuriya andaya tuba tugisimbutse ntabwo wajya gusura uyu mukobwa ureba uriya ari bubyemere yamaye nga data ni ibintu byumvikana kandi nawe uzabonye aho ubanje guhitira yaha turashize noneho icyo kibazo rero tuba tugisimbutse icyo kibazo rero umwanzuro wacyo umva yewe mukobwa rero reka mbasubize ikibazo cyanyu nimba Imana yararemye abantu ikabarutanya ntabwo ngiye ndibukemurira ibibazo byanyu rwose ndumiwe ukomeze n'ibindi bibazo kugira ngo twihutishe nje muyindi nama nje mafite ibintu byinshi cyane business nyinshi ugize ngo umva mudugudu bizu banzure wite ku kibazo cyanjye rwose kirandemereye kirandemereye utarajya ahandi hantu uyu wanjye arankubite mu gitondo saa sita na nimugoro wajyaho n'ibinini kwa muganga banyandikiye ndumiwe niko wanguze ndahaha nkagira ni kwa mugore nzakugere gute ambwaho Mudugudu rero bigutinya nake kwikomereza ubwo uyu mugabo ahubwo ni umugore uretse ko niyo yaba umugore ntabwo yakubikwa gutya ahubwo ni itungo turashize noneho rero mudugudu uyu mugabo si yashatse umugore ahubwo yashatse umugabo ubonye uruca mukubise ndumiwe niko wanguze ari njye nahita muvuna ambwaho iki kibazo mudugudu kigeho kuko uyu mugabo yashatse undi mugabo ibyibazo muri kunura nose ubundi imbere yo kubana si babanje ubundi kwiganaho ubwo nimba yariyahuye ubwo nyine ubwo wiyahuye naririrwa dukomeze ibibazo ambwaho mudugu nta kibazo ushobora kurunshira ugatwara nyoko yamaye nga data reba nk'ubu ngubu umunsi umwe mwahuriye munsi y'urugo uzamukizwa n'iki turashize noneho ngo arankubita ngiye icya mbere cyo nta mugore ngira iki ni igihe mudugudu si niyenze ubwo se ubwo twaba twahuriye hehe kuko genye mu bibazo by'abaturage ugize erega mudugudu yayobora neza mbonye harimo arakubitwa nakisekera kuko nari wajya ngo ni umuziranenge ubu si ubuziranenge buri hehe yanze kutuguki andaya murangwa ese bako turashize noneho abasore bose bo muri karitsiye urumva twagutekerezaho neza ndumiwe niko wanguze mudugudu reba igihe maze hano urama n'insimbura mu byiza urabe maso kabaye iyi rero yari inama y'abaturage nta muyobozi ukomeye wahaje none murumva amafaranga yo kubafasha yava he urayama cyangwa yamaye nka data mudugu ubuyobozi bwiza nkabwira abaturage ukuntu ubuyobozi ari bwiza yaha mu nama